Tuzakeneye bakusha Abaturarwanda Forum na Dodoma birirwa bamamaza. Mwegeresha. Byari kera ntukwiye kuba umusangiza w'ijambo kandi dekisa hamwe na dekisi mu gitaramo nitwicwa n'irungu. Urabona umusore mwiza w'igituza cy'umutana, urabona umusore mwiza w'ibitugu bibasha umuheto, urabona yuko rwose ugiye ibuntu. Nguriya rero uramugana umusanga nawe azagusanganiza ibyiza. Noneho Tebo rero abo basore abo ni barumuna banjye, ngaba bamurinze bya bisore bitagira gahunda. Wababonye? Nuza kubona ko ari ngombwa bashimire, mu gihe utarabashimira nabo nzi neza ko utarabacaho ndabazi n'ingabo. Ngaho nimukingire mushiki wanyu sha. Ntutinde kubicika. Maze arabavuga Yesu, arabavuga Yesu, arabavuga Allah, arabavuga Imana, twese tugire tuti MC Dekisi mu rw'imisozi igihumbi. Babanza umuhobere ni ikiru, umuhobere ni ikiru wiciye akikomana. Iyo ati mugore mwiza amataka bashingana bavuze imbanda gihumbi rwanda rw'uruhebuza, ati umwanzi ukwagara akagushyanga, ndagira ngo muhunde dukomere. Amashyi, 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 amashyi. Hamwe na MC Dekisi nta rungu uti. Ariko ntuyikuremo mana yanjye we nukuri iyo warahita musura agahita muhobera. Uramenye ntukabure umutayo kandi dekisa. Ukuve ko rero niko ugiye kukizamura usezera abakobwa bose nabonye aha ngaha bimwenyuza ngo basore seze kubagira ngo basore seze kubagira ngo urikinira azamura ikiganza baseze gute sinakinaga. Ati murabeho abakobwa no muzabona banyu, ati nanjye wanjye namubonye. Noneho umva di Jeremy zamura ikiganza kirimo impeta, abasore bose nanjye ndimo utukatira ku mugaragaro. Ati murabeho, ati murabeho, ati niko bigenda. Noneho uhita umuhobera babwire turuwaye nguyu ngo umuhobere imugwemo umubundi umukore mu gihumbi ubundi utari kutarumba mugwemo sha. Ati gake gake pole pole niyo mwenda. Waba ushaka usabwa cyangwa agasaba. Atubwira yuko adashaka kubikira kitagira umuraza, atubwira yuko nawe hageze kugira ngo akoreshe inzana birundo, atubwira yuko akujije ikura imbishya ku mutima igatera imbere ku mubiri. Ababyeyi turishima turasakarwa, ariko kandi umubyeyi aramubwira ati ese aho ntiwaba waraganye hataganwa ukaba waraciye ukubiri n'ukuri. Waba ushaka umutahira kugira ngo iyi fa ivuga fiyanse, nta ivuga amagambo, nta ivuga nakubwiye, nta ivuga turi babiri, nta ivuga arasohoye, buriya haramuhobeye kuko nibona bwira.